ntago nzongera gukora show z'ubuntu. Uziko show mwishyuyemo amafaranga aribwo museke ukabarati avuyeho 5 avuyeho 3. Show z'ubuntu byagoranye. Yatubanze dusuza abantu uri handire WhatsApp. Umunyamakuru Boss Ready Kabano Mukire. Hi Rebis. What is your name? Angel. Hi. What is your name? Cynthia. Cynthia, are you single or you are free and freezing? Ebana basire kwini baransetsa mubamera amashyo. Abasire kwini nibo bantu bajya muri club indirimbo yose akabari yabo. Hajya indirimbo, that's my song. Hajya even that is my song. Kibaza izi ndirimbo baziririmbye ryari? Generation high. Ira ni kuru yanjye mbamo bayita generation. Irakomeye cyane. So guys, mwiha amashyi kuba mwaje. Kamane ndacyasuhuza. Steve hi. Bimeze bite? Salam. Umukire wanjye muri Chilan. Sali Chilan. Hano mbonye umutipe inshuti yanjye bitanga bandusha izina. Iyo tugeze mu tubari twose baba muzi kundenza. Akabari nundi mutipe dufite muri kuru yacu bita generation nawe turusha izina mu tubari. No umuntu uhora mu kabari cyane. Yajo bundi yabyaye umwana. Hari ukuntu ababyeyi bajya ari ukuntu umubyeyi w'umugabo ajya kwita umwana izina umumama ataramera neza. Azayisa umwana ngo Cynthia Tricia Konyage. Konyage rivuye. Konyage. Ebana mazigiye mvuga ngo igikondo baryimbwa ku buryo umuntu igiye atuzumubugira ngo aramotse. Ariko buriya nimugasuzugura imbwa. Hari akabwa nasuzuguraga muri quartier nkajya ngatera amabuye buri gitondo kakira akabwana. Ejo bundi nasanze karabonye akazi ku kibuga cy'indege. Kagiye kunsaka ndavuga ndapfuye. Eba mwongere mu mamashi. Cyokoza ikintu kiranga show yanjye abarimo abakobwa beza kandi bari single. Reba abakobwa 3 basohokanye reka mbabaze. Hariya hari umutipe uri musingo bita Rugamba twamufasha. Hi. What's your name? Shaka izina ry'abagabo. Biragoye. Hi, what's your name? Sandra. Hi, what's your name? Shimwe. Umukobwa biti Shimwe ndamubonye. Shimwe. Umunyamurenge yaravuze ngo ugende nanje ngende. Jewe na nyiva muri Kongo. Hari amagambo ntamenyere mu Rwanda. Nari ntaramenyera. Avuga ibindi muri Kongo ariko hano yavuga ibindi. Hari ukuntu umuntu hano yashaka ko kunakira avuga ngo ndamaze. Urumva? Ukavuga ngo ndamaze. Akana kose ngo ndamaze. Nageze ino ndavuga se buno bwana bwose buhora bumarawa. Kakazi dukora karavuna batwita imbwa. Aravuga ngo sha urimbwa. Iyo bavuze ngo urimbwa buri umukomediye w'umuhanga. Mwana nari navuze ndamubwira ngo agende nanje ngende. Nsanze yaratwawe. Ahubwo nije ugenda. So abantu bafanaga Kongo muri Afcon ni bande mukoma amashyi. Sasa ndavuga ati rero nta byangombwa mfite nanjye iki nicyo gihe cyo kongera nkajya muri Kongo. Ndagendera muri aka kavuyo banjyana mu gikapu banjyana muri butu ndisanga ibukavu. Gani niko byagenze. Sasa turi mu nzira tugenda tujya muri Kongo hari ukuntu muba wicaranye n'umuntu mugenda muganira mutera story nari ndi kumwe na gasista bakitaga Tricia ndakibuka. Nakabaza Tricia hi kakambira I'm good tumeze neza ya ufana Kongo wapi ugiye hano hirya. Yewe ngiye muri Kongo. Sasa ari ahantu bita kwa Haji. Abantu bazi kwa Haji ni bande?
sasa iyo ugeze kwa haji uragenda ukagura utuntu two kurya, uguze udusambaza, uguze akabaga, uguze akabombo. Sasa ngewe nari nshonje nkumbuye n'ubugari, ndagenda ngura ubugari. Turishi abanza akazi katari kakunze, we nta kintu yaguze. Ndamubwira Turishi ko mfite ubugari hano, mbona ushonje nguheho. Karambwira ngo nago kajya karya ubugari, ngo karya utuntu spaghetti bolognese, nibwo bwa mbere nanyumvisha iryo zina. Karya utuntu tw'amabaga, amapizza. Ebana turakomeza imbere tugeze muri Nyungwe, mbona karitsamuye ubwa mbere atakara ikigori. Ndavuga ni danje. Ubwa kabiri karongera kagira gutya. Tuyikaraza mu ikorasi kahise kanduka ikijumba hano. Icyambabaje nuko icyo kijumba kitari gihase. Ndavuga Tricia, this is spaghetti bolognese kijumba. Ebana abantu bakunda titi mutanga amashi, titi ejo bundi yarafunguwe. Ariko amakuru ya mbere mfite kuri titi, kuva yafungurwa ntaroga, ntago abashaka kureba icyamufungishije. Nashaka kukireba. Sasa rero reka tubanze dushimira abasponsa bacu. Turi kumwe na Cyane Spring Mattress, muri kubona hariho Loki Kimomo, Young Grace. Nanjye ifoto yanjye iri hariya, ini matera ya mbere mu Rwanda nziza, nanjye niyo ndaraho. Hari ukuntu usanga umunigarara kuri matera zaho kazi, ukaje umugongo waribese ugenda gutya, ukagira ngo ni niga, nta rumojyanwa arara nabi. Mugure matera nk'iyi ya Cyane Spring Mattress, ni matera nziza cyane kandi zirahendutse, ziri ku giciro cyiza. Abantu bari ngira ngo muri kubona utupapuro tugiye turi ku mameza yanyu, nizo matera ziriho. Ariko mu myaka ishize hari imodoka twagiraga kamodoka. Ako kamodoka nukuvuga ngo nta honi twagiraga, byasabaga kugenda uvugiriza, naguvuga ngo murapfuye. Noneho urareba side mirror yindi bareberaho, byadusabaga kuzirikaho umugabo ufite uruhara kugira ngo mugende mureberaho. Yari done. How is the show? Show is good. Mukanya navuza abanyamurenge, abakonyine muri he? Umukonyine ari he? Mwiha amashyi. Kiriti cha muganda wange mukonyine. Sasa rero nabaye ahantu bita mu Mutara. Buriya stories ziba mu Mutara ni stories zitaba handi hantu. Buriya mu Mutara niho hantu hatangiriye compassion. Abantu bazi compassion ni bande? Sasa rero compassion ukuntu byari bimeze, nukuvuga nta kintu gitoya cyabagaho muri compassion. Wafataga inkweto nini bakavuga ngo irakwira so yijyana. Ku buryo ko muri compassion twafataga ibintu byinshi, bakaduha ibishyimbo, bakaduha ibintu bitandukanye. Compassion nayibayemo. Sasa hageze igihe cyo koroza abana amatungo, bakajya baha abana amatungo kugira ngo borore batere imbere. Sasa bareba amatungo agezweho. Icyo gihe hari hagezweho ikintu bita ibenzi cyangwa ingurube, nibwo yari igiye kuza. Sasa haba inama y'abayobozi n'abanyeshuri, inama yo kugira ngo tuzumvishe ababyeyi b'abakonyine ukuntu bagiye gufata ingurube. Byari ibintu bigoye kabisa. Ebana baratangira baravuga ngo buri ingurube rero ngo bari ukuntu ngo bazita pucuri, ngo ukazita cincinci, ngo mubwira ababyeyi ngo ko ari udutungo twiza, ngo tunororoka cyane, ngo buriya ngo ingurube ngo ushobora kuzorora zikavamo inka. Buri umukonyine ikintu kitarimo inka nta gacyumba. Ebana inama irarangira rero, hari hagezweho umwanya wo kujya kumvisha ababyeyi. Byavuye he? Mu nama. Umuntu ugiye nagombaga kumvisha ni papa wanjye. Ndagenda gake ndamubwira ngo muze, ngo ndagukeneye. Arambwira ngo nkeneye iki wa maheru, ngo ko minervare nayishyuye. Ndamubwira ngo hari utuntu bagiye gutanga muri compassion, ngo cyane rwose, ngo compassion y'Rwamagana se nibatanze inka, ngo inyana ndayitegereje. Ebana byanwaye amasaha abiri kumwumvisha ko tugiye gufata ingurube. Ageze aho arabyumva, turagenda tujya gufata ingurube. Aravuga ngo reka njya gufata iyo sitani, ngo ntago nzabura icyo nyikoresha rwose, ngo niyo nayigurisha nka mama ko nyajya. Sasa tugera ahantu bagomba gufatira ingurube zari ziri kuva mu ikamyo. Yarasimbukaga ukayitwicakira ukayihobera ukayitahana. Habanje umugabo bita Rwagikarira asimbuka ati ndagufashe wa masewe, abaragiye.
muri kompasiyo bakoresha nimero, twari dufite nimero y'145, bageze ku nimero y'143 papa aratangira ngo kubera icyo utazanye nyoko, ngo burabona ino ngurube ndi wisame gute sha. Abazi uwo bita Rwagika, aramubwira ngo Rwagika ngo niye tekinike wakoresheje, aramubwira ngo tekinike uri bukoreshe ngo wirampe ngo nkabonana nk'umuntu ugiye gufata baro, ngo uragafata rwose ngo urakahwa. Ingurube baratarutse pa muzera ifata ati ndagufashe sha arivuga. Sasa ikibazo cyari gisigayemo n'ukwitahana. Arayifata arangije amaze kwifata baza Rwagika ati icyambere cyakemutse nayifashe nayihwanyije, igikurikiyeho n'ukwitahana. Rwagika aramubwira ati biroroshye, ati wowe uzajya wirukanka ingurube igukurikire. Rwagika arabimwerekera, barirutse ingurube iramukurikira, bagenda baniganirira ngo twagiye rwose. Muzehe nawe baratangiye gutya, arirukanse gutya, aminota 2 ingurube biramushibuye, irakomeza ikirukanka, atangira kugurisha ingurube iri kwiruka. Ngo iyo ngurube mumerezemo 20,000 ngo umuntu yishaka yitware, ngo ndayibahaye. Ingurube irakomeza iriruka, ngo umuntu ufite 15 yamaze ngo nafatira ingurube ngo ayitware. Ingurube iriruka igera mu mujyi, ngo umuntu ino ngurube iri bwica ngo iyo ni intare ngo birabareba. Umutara ni hatari. Buriya mu muco w'abanyamutara hari ibintu bakora n'ibyo badakora. Buriya bino bintu by'amarikasito bitangiye vuba mu bakonyine. Hano hari umukonyine hano mu Giporoso wampamagara ambwira ati ngo mva wa maheru, ngo burya ngo rikasito ngo ndayishinze rwose, ngo kandi ngo izatera imbere ngo kurushiza abanyakigali kavukire rwose. Ndamubwira se ubwo birakunda arambura ngo n'ikimenyimenyi ngo n'ibikoresho nakoreshaga mu gikumba nabizamuye, ngo ya majyagi yose nayazanye rwose ngo nge rwata. Umukonyine hashize iminsi 2 mboniwe abantu bose batonda umurongo gutya bategereje babagabo binda bose babasinze. Naho kumba umukonyine atangira shoti mwijyaga. None ubu umukonyine yarahombye, asigaye acuruza ibigori mu Giporoso. Ibaza umukonyine wivugira ikigori ngo kigura ngo ya ni 5 rwose, ngo nutakigura ngo kireka wa maheru ngo ndagihereza inka zanjye rwose. Urana mu bakomedi ntago waburamo abapagani. Hari umukomedi w'abapagani nyine avuze ku bintu amasengesho ibiki n'ibiki, ibintu bigiye bitandukanye. Franco bimeze neza, bimeze fresh. Nabonye uri gutanga amafaranga kandi nanjye ndi nyiri sho ntunsige. Hari burage nari mfite ikeneye 50,000 ntago nakwaka nka yuriya, sinzi niba wayama ngenda yagusubiza kuri mobile money. Umwamashyari mwagiye mumenya gushyushya ibintu, ntago ari amayinite Franco. Mayinite utangiye kumureba cyane, uri gukorera akazi wanjye. Zeru 7 8 n'abandi bashaka gushyiraho 60 zawa amafaranga nyabona. Wa muntu wantuze ari he wa project no message iyi project ari he wa undi wa projector ayi project no message. Sasa rero hari ukuntu bariya muri generation ngo bita ngo the rich kids. Hi rich kids. Sasa mwabonye ukuntu iyo akana ko mubakire kaguye, ukuntu umuryango wese utigira ikibazo kavuga ngo pucuri gwimorere ngo karaguye ngo bakagana bizo. Ariko kera twebwe waragwaga bakavuga ngo wibeshye umurebe, ngo nukireba kirarira nk'isanda, ukagira ni wo mutuye hasi. Hari ibindi bintu bijya biba, mwarabibonye iyo abashyitsi bashonje, uzarebe umushyitsi ari terime z'abashyitsi. Umushyitsi yashonje cyangwa se umuzaniye ibiryo, ziriya terime zabo zo kureba gutya zavuye he? Cyane cyane umushyitsi yashonje hari akana akoresha ku kana kugira ngo abone ibiryo, atangira kuvuga ngo akana ngo ndakurya ngo ndakumira. Uzamenye ko uwo mushyitsi ashonje. Twavuga ku nkuru y'umunyamakuru Leandre
buriya abanyamakuru bo mu Rwanda bajya banangaza abantu bazi umunyamakuru bita Valence Papi ni bande bumbi sangana babimwe mumumera amashyi reka njye no mu bandi VIP ntabwo ivuga ubusa twagiye hari burage bigomba kuzura 100,000 bigomba kuzura 100 amashyi menshi kuri Franco by the way sasa hari ibintu bijyeba mu banyamakuru uzareba abanyamakuru kuri CNN ninde muntu ugireba cyangwa bino bitangazamakuru bikomeye iyo ari kuba intambara nko muri Syria ukuntu biba bimeze baba bari kuri tele n'igisasu kigacaho ngo it is happening now in Israel igisasu kigacaho mukavuga murakibonye ukavuga ati the bomb is bombing bomb igakubita uruhande rw'akayitaro ukavuga ati you see the bomb baba batangaza amakuru neza ariko abanyamakuru bo mu Rwanda ikintu kinangaza ejo bundi merutse kureba Valence Papi ari gutangaza inkuru y'intambara iri kubera muri Kongo akayitangaza ari hano i Musanze w'intambara nguri kuba ngo ndi Musanze bari Kongo amakuru ndi kuyakurura 5 kuri 5 ukuntu bimeze rero ngo ndero Valence Papi ngo bimeze gute kuri tele ngo hari umuntu ngo turi kuvugana ngo umusirikare ureka mubaza uko bimeze ngo wowe umusirikare katumushyiraho ngo bimeze gute ngo muri Kongo ndero Valence Papi ngo baramurashe ngo reka dushaka undi nyuma y'iminota 5 bona wa undi baramurashe ngo reka dushaka undi birangira nta muntu umenya amakuru ari kubera muri Kongo na Valence Papi ajya kuri tele ibombi mucavuga ngo murayibonye iciyo ngo ni Valence Papi ngo ariko ngo nta kabiri mbere kabyibuza agende so how is the show amashyi menshi ku bakomediye bavuye hano